Kanizere ko weekend yagenze neza nshuti bakunzi ba Aveiro TV amahoro y'Imana komeze abane namwe aho mutwumva mu rero turabasuje cyane waba utwumva uri mu majyepfo amajyaruguru iburengerazuba ndetse n'iburasirazuba abo mu mujyi wa Kigali namwe ntabwo turi buze kubarenza inkohereka tubahe ikaza nk'ibisanzwe hano kuri Aveiro TV nk'ibisanzwe n'amakuru tubazane agezweho n'amakuru yaranze weekend yari y'umuriro cyangwa se yari meze neza cyane tukaro tubazane ibyaranze iyi weekend imikino ije itandukanye yarabaye gusa turaza guca no mu transfer naho mbona ivumbi rikomeje kuvuza mu byukuri cyangwa se rikomeje gutumuka nkuko birimo kugenda bigaragara muri rusange ama ekipe ya APR ubu tuvugana nyuma uko barimo kubona ko nta mwataka ufatika bafite nyuma yuko abitwa batade rwanga byanze neza kera kabiro baberekeje muri Amerika y'Amajyepfo ibintu byakaze mu byukuri iwabo bari hana niyo bagiye gushakira umukinnyi ugomba kwatakira ekipa APR turaza kubabwira uko bihagaze atuze kugaruka ku magambo yatangajwe n'umutoza APR nyuma yuko angarije na Gadidika hanyuma ndetse n'umufana w'ekipe ukomeye cyane umuhuriga uzwi nka Rujugiro nawe hari byo yatangaje amagambo akomeye cyane akakaye cyane turibuze kugenda tugarukaho anako kandi turibuze guca mu ekipe ya Sport uho bakomeje kwiyubaka ibintu bimeze neza cyane umwuka ni mwiza nubwo hataburamo ka buyibuyi cyangwa se akantu icyo twakwita uruntu ariko navuga ko bari muri condition nziza ubu tuvugana ekipe ya Rayon Sport yabiranduye ekipe ya Gasogi United irifite amanota 3 yuzuye hanyuma kandi ubu tuvugana barimo kuvugana rotayizamo bimenye imana Bofils Caleb wasoje amase watandukanye na Kaiza Chief yivugaga mu barabo ariko biza kurangira bidakunze ubu rero uyu Bofils Caleb agomba kuza mu ekipe ya Rayon Sport byose turaza kugenda tubikugezaho ari nako kandi turibuze kwabwira ko ko hategeka imana boneri yendaga kwicana n'abakinnyi ndetse n'umutoza nyuma yuko prime nubundi abayemerewe kuri match atinjijwemo igitego agomba guhabwa n'abafana habuze gato rwose yagombaga kwitamira ariko nyina abafana ntibamubakinnyi ntibamubanira baza gutuma prime ibura biza kumushwanisha n'umutoza ndetse n'abakinnyi so nibyo iki cyane turaza kugarukaho ese aba bakinnyi koko baramugambaniye kugira ngo atarya amafaranga niki cyabaye turaza kugenda tubikuvira imuzi nimuzingo ndi na mugenzi wanjye nk'ibisanzwe umusesenguzi mu bya kisemo mu bya sporo mu byukuri ni Kedi nizere ko weekend yagenze neza ngo ayikaze kuri iki gisate cy'amakuru y'imikino sante sana sante sante merci au jeune koma sava sava bien sava bien aha weekend wayibonye utse kukitwa Gaditka na APR weekend nubundi Kedi ngira ngo mu minsi yashize nubundi hari gena sesenguye mvuga byinshi cyane kuri ekipe ya APR nubwo abantu benshi ndabatabyumvishe bati biragaragara ko wanga ekipe ya APR ariko nyine niko abimeze ekipe ihinduye icyo twakwita umuvuno burya kugira ngo umuvuno umenyere bisaba kugira ngo umanze uwige neza ndetse unategereze ufatishe nicyo cyabaye rero kuba ekipe ya APR yaranganije na Gadidika so byate n'ababakinnyi n'ubundi bakiri bashya nanone hakaba harimo naho bigaragara ko bagiye bibesha mu kugura bakagura izina cyangwa se bakagura uwahoze ari igihangage ari yantare yacitse ya harya bavango yacitse umurizo ugiswa rero babyita ngo ziripendo za karahanyuze zo ngizo nyine so rero ibi byose nibyo biri kugenda biyigaruka ariko ntekereza ko ni igihe gito bazakosora muri rusange niko nabyita ya Eugene ngira ngo nibyo warumaze kugenda utanga icyo bita idonido mu makuru agiye atandukanye ya sport cyangwa se hano kuri Aveiro TV Eugene ikiriho cyo ni kimwe nuko burya ngo ibyijya gushya birashyuha cyane ko uyu mugabo bita ngo ni Thierry Froger uyu muntoza wa APR uyu mugabo ngira ngo abantu batangiye kugenda bakritika imitoreze ye hari yashyurongi bavuga bati uyu mugabo numwe mu bagabo barimo batanga imyitozo iri chip cyangwa se imyitozo ibayabaye cyangwa se ukagabikagaragara ko ari umutoza usa naho atazi ibyo arimo gukora ngira ngo uwitwa Jaber Manishimwe nyuma yuko atijwe muri equipe ya MVC cyangwa se mukula Victor Sport Wazir hariya mu majyepfo y'u Rwanda yagize atya yikoza kuri mikoro atangaza ko ino ekipe ya APR ngo nta hantu na hamwe itandukaniye na ekipe yari isanzwe ngira ngo ni nyuma yuko APR ihinduye politike yo gukinisha abanyamahanga ikava kugukirisha bene gihugu uno mungu witwa Jaber Eugene yari yabikomoje avuga ati nyamara ino ekipe uko turi uko nabivuga uko nayivuga nta hantu nta kintu na kimwe irusha ino ekipe uziko barabana iyo batabirukana babayivumba
ndagira ngo manze ngubwire umuzi w'ikibazo yuko kuba yaratsizwe n'umuri jya bizwi neza ko bamwe mu bakinyi bari bamaze kugenda basona bidekarara uyu Jaber n'ugatigeza atozwa n'uyutsi yari forge mu Jaber ufite connection muri APR aha bakomunikana n'ubonera bara bakinyi bandi bayirimo babanyarwanda bageze basigayemo aba rero ni bashobora ko arimo bamubwiye ati nyamara ibyo turukorera no shorongi ntawe bitandukanye ibyo twabonaga tukina nk'abanyarwanda gusa Jaber ajya mwitangaza bakuru avuga ati njyewe bamubaje tese APR yivuga iki kuba yagusezerere gutya ikagutiza dore ko byavugwa ko yanamwirukanye yahise avuga atari indi miyuko APR hari ubu ngubu ibifite abo ba Seibob ifite abo ba Tade Luanga ifite abo ngo ba Victor Mbaoma nta kirushya APR yacu aha rero mu byukuri yasaga naho mu byukuri amenye umuceri hasi ariko abantu ntibabyakira neza baravuga ati nubundi nuko wirukanwe ntabwo wakira kare urutega mu byukuri nge nahise avuga ni uyu mugabo uvuze ibi bintu yari kapiteni wa APR nubundi afite abakinnyi bavugana bari muri APR nubundi bayisigaye mu bashobora kuba bamubwiye uburyo urwego rwa APR ruri hasi cyane ngira ngo nibyo byabaye ku munsi wa match kwa gatandatu Eugene aho APR yatewe umupira nitwa Gadidka biratangaje kumva ekipe yo mu gihugu cya Somalia cya Somalia mwabantu mu gihugu cyazahajwe n'intambara kigira gutya kikaza mu rw'imisozi igihumbi kigatera umupira APR gasigara gusa yushakisha itoro so nibyo wenda tuvuze kitakinye twaba tubeshye pe kuko yahushije uburyo bw'ibitego ariko na Gadidka yarabuhushije ariko ibyinshi niyo yabihushije ariko bigaragaza urwego nyine rw'abakinnyi ifite by'umwihariko mu busatirizi iryo ni ikosa rya mbere ikindi kandi ubu kibugana Gadidka ifite icyagitego bitango nicyo hanze cyo hanze muri Afrika biracyabarwa naga ni burayi bakivuga ngo ibitego byo hanze n'agaciro bifite maginga ya kuko APR niyo yari yasuye APR yari yasuye yari yasu yari yakire ikipe ya APR yari yakiriye ni ukuvuga ngo ukuntu bimeze Gadidka imikino yayo yose izabera mu Rwanda hagataho yari yakiriye na gari Gadidka ni APR yakiriye rwa Gadidka rubwiri hejuru iri hejuru cyane kuko Gadidka ubundi yagomba kwakira ngo niba kora duro nubundi ejo bundi mu matarika ari imbere mu kwezi kwa 9 tayari bizaba bivuze ko Gadidka akomeje n'umunyutsi bizabirangira ariko subwa nubundi amakipe muri Somalia hagama iyi APR tubonaga kuko yitwa Mogadishu City nayo yaraje mu byukuri isezererwa na APR bigoranye cyane habayeho kuboko kumutoza ndetse no mu byukuri no kwiyanda kw'abasore b'abanyarwanda Eugene rero ngira ngo reka twizere ko ndari bazagira icyo bakora ari impinduka bazatanga bazakora nta mpinduka mbona mu minsi itagera muri ingame mu byumweru bitarenga 2 kuko nko ku munota 32 Mohamed Hussein wa Gadidka yaramaze kuba akishundura cyangwa se azinyeganyeza igitego cyiza cyane ubona ko APR mu kibuga hagati yari yabaye amazi ari wazi uyu Tade Luanga noneho njyewe uretse kumvira izina aheruka gutsinda ibitego bari kumuha amasezerano uyu mukaseri nta bitego yatsinze ni umukaseri ahubwo no kuri match ya Rayon ntabwo yakinnye wibuke ko bamuguze muri Arata Sora muri yatanze amasist muri Djibouti bamugura ngira ngo uretse kuba yarafite ku kazi no kuba yarakinanye na ba Alex Song Narekse Song iyo mwe wakinye muri Arsenal wo muri Cameroon ya uyu mugabo ngo yavuye muri Arata Sora arangije amasezerano akinye match imwe ibaza kugura umukinyi wakinye match imwe muri Djibouti championnat tuzi ko ari ya fake ukamuzira muri APR ngo nukari Tade Luanga wakera abantu buriya ibintu byo kuvuga ngo ni nararikenye buriya abantu bayidaba reka tuvugisha ukuri abantu bari kwitira APR Eugene maginga wabagiranye utera mupenzi yato yewe ndabivuze kuri mikoro ni ibisambo yagize atya uko nabana uri kugambire nakubwiye nabakinyi babana ababa ikindi kiciro cya gatatu hari ya APR idashoboye gusimbuka mu kirere ngo ijyane n'undi mukinyi mu kirere batinya gusimbuka mu kirere ngo bajyane n'abandi muri duwele ya datweti rero twavugaga tukavuga tuti ibisambo Reka gukoresha terimi y'ibisamba ariko igihe ari cyo nuko none se urambwira ngo igihugu n'abana barimo reba iriya kipe twabatsinda batsinda are mukuru arinda uburyo baraba uzi ukugira ibirase bitanu bazi buriye he ko bose afite ubushobozi bungana nuba ngo are muku we afite academy ibyose anda 20 yayo wigiranyije na we yarokirise ahereye igihugu cyose anda 20 azana abatoza b'intiti anda 20 ya APR wigiranyije na anda 20 are muku ni hano ni maka my friend anda 20 ya
Mukuru yafashe anatweti ya APR yikubita ibitego bitanu kubusa bitanu kubusa bano niyo bareje n'imikirire niyo bareje n'imikirire ubona ko ari ibintu bitandukanye cyane ari Mukuru arinda gutsindwa n'ikipe y'Inyange Sport yo rwo yagize atawe aze gukigira cyose afata elema zishoboye aho yafashe selection y'abakinyi bagera kuri 88 mu gihugu cyose aranera imina n'ubundi abo 88 binora asigara 30 no umva abamufashije kubara kwera imina yazanye abatoza baya ama ekipa akomeye hano mu Rwanda abari bo bakura mizo gorana hanyuma noneho wajya muri APR wabaza uburyo barokisemo bari abafite ukuma ntabwo bigeze bakora tuwa nimwe yo kujya gushaka gahunda muri APR ni ndebera uriya mwana mushire umwana urazana umwana iwawe n'ubundi asanzwe bajya meze neza ya ishaka yubatse ku musenyi nibyo izanye abanyamahanga ariko n'ubundi uburyo bari kugurwamo mu buryo buri fake no buryo tuvuga ko butaba yo gushishoza kuko nabwo amira guzanya umukinyi wa kimye match imwe mu gihugu yari arimo muri championnat Djibouti ni muri championnat ziri hasa kugira champion ko badakinye uzanye umuntu nga Shaibubu uno Shaibubu bakubwira ngo uyu musudani reba umuntu wari yemeye kuza gusinya muri Kiyovu Sport umwaka ushize umuza yengari ugiye kubakiraho umupira muri APR my friend ariko ukabona ko mu byukuri kwa kundi ubona impumyi imwe umuntu ufite akajisho kamwe buri ngo kanyenyeza ngo mu mpumyi igihumbi ngo buri ngabareba cyane ngo ni uyobora ibi rero nibyo bya Shaibubu bazanye hano muri APR kuko abantu bari muri APR abeshi ari abantu batawuhamya baravuga bati ni amatara ariko ukabona bikagaragara ko Eugene ni APR irimo irahangikwa nk'ubu ngubu dore ngo igiye kumanura uwo bita ngo ni Rayon Moa uyu mugabo from Trinidad and Tobago ibaza kujya gukora recruitment muri Trinidad and Tobago my friend Trinidad and Tobago ni igihugu kitabazi mu mupira aho kugira ngo ngeze ngo njumvishe nkibonye ahangaha rwose icyo gihugu sinkiza sinkiza iyi Trinidad and Tobago my friend ariko ashobora kwaza umupira arabuzaho ukinira wenda hari ntabwo ariko se buriya ko APR yagiye muri Congo APR yagiye Uganda APR yagiye Burundi Ibrahim mwataka za Rayon zabakuragaye bareke uyu musore wa Rayon zajya bababaza buri munsi abonye uyu musore w'imbaraga wa Rayon Sport watsinze igitego gasogi kuri kucyo bita high pressing cyangwa se icyo bita dore imbaraga uyu mwari rutezamu na Mericena ngafite imyaka 26 turaza kubishyira kuri Tamunairo ngo afite imyaka 26 y'amavuka akagira metero 1 na santimetero 75 aje gukina kubusatiriza ukibaza ngo uyu Mbaoma Victor kwa rino wanatinza agatego kimoza marira uyu we aje gukora iki mu gihe mu byukuri APR tubona kicibwa mu kibuga hagati irajegajega mu bwugarize irajegajega mu kibuga hagati irajegajega impande zigeze zitandukanye byibuza amaburaburizo uyu muhungu wataka cyangwa se ukiranga nimero 9 uyu munya Nigeria Victor Mbaoma Chukwameka byibuza baragerageza sinzi rero kujya gukora recruitment iyo muri za Trinidad Tobago Je buzumwe ngo ni muri Jamaica nubwo tubazi ku muziki ariko byibuze muri za muri ya mikino za Coca Cafu ubona ko izi za Jamaica zo zigera kure ino Trinidad and Tobago iyi huye nabira bigu byo muri America y'amajyepfo zikubita imiba y'ibitego kamira ngo ujye gushaka urutayizamu wagiye muri Mali uburayo yo urutayizamu wagiye muri Cote d'Ivoire uburayo urutayizamu ubona ko mu byukuri abantu barishinzwe na Kritema muri APR barimo barayihangika mu byukuri barimo barayihangika dore nk'ubu ngubu tuvugana kedi urumva ko harimo n'urunturuntu niba n'abatufana batangiye kuvuga bati ngo hagati ya 2017 na 2025 urumva ni imyaka 5 ngo muri championnat y'iwabo yatsinze ibitego 9 uno rutayizamu bazanye wa muntu none se mbwira niba uwitwa Rujugiro yagize ati twa Rayon Moa mbwira Rujugiro yagize ati Rujugiro rero ati APR rwose uyu mutoza we yibasi APR yavuze ati ino umutoza wa APR ngo ntatane n'abapadiri ngo uko agenda nuko atoza ni by'abapadiri ngo yafashe ekipe yacu arayirindimura akubita hasi Rujugiro mu ijwi ribabaye cyane yibasiye umutoza ngira ngo n'ubwambere twumvishe Rujugiro yibasira abatoza burya abadiri bakoraga amakosa nibyo ariko bajya kumuvugaho bakaberereka biratangaje kumva Rujugiro noneho yafata diskuru yibasira umutoza yibasira ekipe muri rusange kuko sina Rujugiro wenyine by the way kuko honye ko ku munsi wa matche abafana ba APR baririmbye witwa Adiri Muhamadi karahavata umutoza wacu Adiri mu mugarure ni nyuma yuko ari ku mugabo yavuye buriya uvuze ko Adiri ari umwe mu bagabo bubatse ibigwi n'amateka muri APR ntabwo wabubeshe kuko afite anibita y'imikino igera kuri 50 irenga nta muntu ukoraho my friend uno Rujugiro mu byukuri nyuma yuko atangaje aya magambo
umutoza wa APR nawe yahise ajya kuri mikoro asa nasubiza amusubije cyangwa asubije abafana muri rusange kuko no mugabo Eugene yavuze ngo iby'abafana rwose ntacyo bimubwiye ntabyitayeho yavuze ati umufana aza ku kibuga aje gusakuza ati yavuze reka dukote ingano magambo ye atabufana bareba ibintu abareba ibintu tutabona ati bafite uburenganzira bwo kwijujuta kwijujutira ibyavuye mu mukino ngo buri wese afite uburenganzira bwo kugera kuri stade agashyigikira ikipe ye cyangwa akabireka ubwo ni umutoza ngo agasakuza cyangwa ntasakuze ngo nge ntacyo mfite cyo kubivugaho asubwo kwibasira abafana yarucije agasakuza cyangwa ntasakuze yarucije nagavuga ati akaza agafana cyangwa se ntafana numwanga abafana ba peri barasakuza mu yandi magambo ibintu ubivuze ku bafana bari wabakira ariko twigira muri Rayon Sport nkuko aruyinjiyemo ndumva rwose wamaze kwikandagira mu nyamukandagira ahubwo niyo yabaye nyamukandagira ariko tujya muri Rayon ariko tujya muri Rayon uzi ko APR yakinye systeme ya bane umwe bane yapanze ibaze ekipe ijye gukina n'ekipe muri Somalia igakubitamo abakinnyi bane muri defense igakubitamo gaz nabandi nikongera akirisha abandi ba mediateur bane ikatakisha umukinnyi wa my friend uvuze kane rimwe kane n'ose ubwurumva hagatatu ari umukinnyi umwe ari urimo numwe nyine bafashe kane rimwe kane rimwe arimo aravumbura ni umuvumbuzi kandi muri Rayon Sport rero naho ibintu nibicika ngo bimenye imana Bofils Caleb ushobora kurangira umusore rwose ngo igisige gusa ngo nukugabanya barimo kudiringa uburyo cy'ibiciro byagabanyuka umushahara wagabanywa kugira ngo asinye amasezerano uno muhungu yasheshe amasezerano muri Kaizer Chiefs muri South Africa murabizi ko yari amaze igihe ari kwitwara neza ariko nyuma y'uko agize imvune ikomeye cyane hari muri Kaizer Chiefs bagashaka undi mwataka ku mwanya we byaje kumugora kuba yakongera kumeneramo bituma noneho abura umwanya wo gukina basesa amasezerano ku bwumvikane Bofils Caleb rero mu byukuri ahita agira transfer bahita urabizi ko ahise yaza amakuru amujyana muri Maroc muri ekipe ya Wydad Casablanca ariko noneho nabo biza guferinga ku mpamvu zitagiye hagaragara ariko maginga ya amakuru hari nayo ko ekipe ya Rayon Sport yanaciyemo by drive mu myaka yatambutse ngira ngo ni wowe ifashe no kugira mu matsinda ya CAF Confederation Cup ubwo baheruka gukina ni 2017 kubwa Robertinho aha uno Bofils Caleb biravuga ko ashaka kuza gukina umwaka umwe hano mu Rwanda muri Rayon hanyuma ngo yamara kongera kuzamura forme ze ngo akareba ko yakongera kwerekeza ku mugabane w'Uburayi urabizi ko yavuye muri Rayon akerekeza Uburayi akava Uburayi akerekeza muri Kaizer Chiefs muri South Africa uno muhungu biravuga ko ibiganiro byatangiye ekipe hagati ye na ekipe ya Murera aho bateganya kumuhereza umushara mu byukuri utandukanye n'uwo yari asanzwe abona muri ekipe ya Kaizer Chiefs ariko noneho mu rwego rwo gukipinga forme ze akabasha gukinira eno ekipe ya Rayon umwaka umwe Caleb rero biravuga ko ibiganiro bigeza heza anytime mushobora kumva uwitwa Bofils Caleb abaye rutahizamu wa Rayon uki ukambwira ngo ubusatirizi bwa Charles Barre ubusatirizi bwa Bofils Caleb ubusatirizi bwa Ogier ubusatirizi bwa Yosef my friend ino Rayon izagikandagira ngo bahaji ntago turimo kubavuga isa naho isa cyonyora isaje ibintu cyonyora no gufunyanga nicyo kintu kigiye kuzajya kibaho tukiri muri Rayon Sport wabonye kwitwa witwa mutoza Zerifani ndetse n'uwitwa n'umunyeza Bonner nabonye video ya sirikiye basa naho bagundagurana cyangwa se baterana amagambo bamwe bazamura intoki za musumba zose ubona ko ari abagabo bashwanye cyane uno mugabo amakuru yagiye ahagaragara atangazwa yatangaje ko burya ngo kuri iyo yakoze clean sheet mu mukino ahabwa premium abamwe mu bagabo ba Rayon babaherwe cyangwa se babagabo n'ubwo ari bangashishamo ba Prosper nabo babagabo bafite icyo bita ubwatsi muri Rayon bavuze ko niyajya ava mu kibuga batamwinjiza igitego azajya ahabwa prime yihariye itariyo muri match yihariye ye bwite ibi rero nyuma y'ukwitwa Serumugo anakoresheje penalty niyo mpamvu wabonye Serumugo ni ntuza ni wa musore wagiye masimbuye wavuye muri AS Kigali ninde munyibutse nyuma yuko ni wa musore ninde ndi mu Karis Rashid ni wakoze niwe wateye takre ntiyagira ku mukinnyi neza ibi rero nyine bashondanye na Serumugo bitewe no kumubwira ko Karis Rashid ari we wari waje muri defense ngo mu byukuri ngo yaje muri defense gukina kabiri Serumugo ngo ari hehe niho mu byukuri Serumugo nawe yamusubije abonye ko assist Serumugo yari yatanze y'igitego cya mbere witwa Charles Barry yatsinze burya ni umupira wari uhinduwe n'uyu Serumugo
ari ku rande rw'iburyo hanyuma uyu sere mugore wari wateye matche nziza yumvise bonere ari kumuhumeka aravuga ati wa mugenga wewe ura ibintu uri kuvuga urabizi batangira gushondana none coacha Zerifani azanaje kubakiza aje kubakiza birananirana biba ngombwa ko uyu munyatuniziya nabo urabiza barabo bajya bagira ikintu cyo bita gushyuha cyangwa se kuyagamo rimwe na rimwe biba ngombwa ko none bihindukirana bonere n'umutoza biva kuri sere mugo byerekeza kuri coacha Zerifani Zerifani yone n'umutoza mu byukuri atangira gusana hashondana n'uyu mugisha bonera ariko amakuru akavuga ko bamaze kwiyunga ndetse umwuka ari mwiza cyane ibintu ngo ni munange maginga ya ibintu ngo nta kibazo ngira ngo Eugene niyo makuru ari kuvugwa muri Murera gusa ndoko tuva mu Rwanda abonye ko ku munsi w'ejo nanone championnat yarakomeje ekipe ya polisi iza mu byukuri kuza kugorwa no kuba witwa Mashami Vincent atarahari wabonye ko ariko none usenge imana Juste yaje mu byukuri kuyobora ukino neza sinzi bitego biri yatsinze biri kubusa uwitwa Musa FC inyaruka itsinda Etoile d'Orest Etoile bitego bine abito wa Peter Brevor kuri kimwe bimo bigaragaza cyane ahubwo inkuru irimo nuwitwa ko Cahasani Muhire Hassan ubaza kuvuga umupira no kubutoza ari ibintu bitandukanye uyu Muhire Hassan yabagari kuri mikoro za BNDB yakubwira umupira ukumva mu mutekinisiye ku rwego rwo hejuru ari muri muri Sunrise kwa bantu kwa yafese mobiru hanyuma ku munsi wejo nyuma yuko ekipe imwitendetseho ngira ngo ku munsi wejo mu byukuri yaje kujya mu itangaza makuru nyuma yuko anganyije ubusa ku busa na ekipe ya Muhazi yaje gutangaza ko ngo atishimiye ngo yatangaje ko ngo nta busatirize afite avuga ko ngo ubusatirize bwe ngo burasa naho budahari ariko ukibaza umuntu ufite yafese mobiru akagira wa mugabo ninde waciye muri Kiyovu Sport akajya no muri ninde akajya no muri Angola umu waciye muri Kiyovu Sport yavuye muri Sunrise ajya muri Kiyovu Sport ajya no muri Angola ninde wa munya Nigeria ufite umukobwa w'umunyarwanda tunze ni ntuza ni ndamwibutse yendaga no kuza muri Rayon yendaga kuza muri babura gato muri Kiyovu ntago byamugendeke ndetse no muri APR bize ko bamushatseho gatoyi sinakore twisobye kanse gato cyane turaza yanabaye yarabe top scorer muri Sunrise ndabyibuka yakinanaga na bajire uri mwe ngura mu mwana uri muhungu ninde munya Nigeria mu Nigeria ninde kato cyitse my friend so turaza kumubwira ni tumwibuka wenda cyangwa se abatwe mumwibuka mu mutwibutse uno muhungu rero mu byukuri cyo kimwe na witwa baje FC Mobiru niho umugabo yaheri yavuga Hasani uyu Hasani avuga ko ngo nta mutoza ngo nta equipe afite gifatika bivuze ngo rero ni nuza Babua Samson Babua Samson ndetse na FC Mobiru yewe na Robert Mukogotsi yakumva muri mukura nawe ni yari kubarizwa aba bagabo bose rero uyu mugabo yafasha kubita hasi ngo nta busatirize afite ukibaza ngo ibi bintu biraza kugenda bite so twigira ubureke ndi yari yakinyira police yakinye na police ne police ya isengere niyo ya musengere bibiri kubusa twigire iburayi naho premier league uko muhazi narivuze muhazi united yanganyije na Kiyovu Sport gusa iburayi ngira ngo championnat zakomeje inkuru irimo ni yitwa Manchester United ikomeje gusa naho istragoringa na ekipe ya Chelsea nayo yarayitakaje man yo rero reka nkubwire iyi miratabo abantu mu nama nyuma yuko yikoreshejwe udatransfer tubiri bakaza nwitwa Mount yewe na wamwataka kuva muri ngo ni Hojland kuva muri Atalanta nari nabona n'imikinire ye waba bagabo muri Man U bakomeza kugira ngo aturutse muri Chelsea ni Ewana yarahatwa kwa Tottenham ya ni Mason Mount ya yitwa Tottenham ngira ngo Tottenham ni imwe mu equipe adajya apfa kwigondera equipe ya Manchester United ariko kuri no nshuro yagifashira iniga ajya bitatu ni bibiri ni bibiri ku bibiri ya yayifashiye kubita nk'akana gatoya cyane ivara kuri yes kuri stadium ya Tottenham yimwizimoso abantu bavuga ati nyamara uno mutoza wa Ten Hag ashobora kuba yarabeshe abantu akanga gukora recruitment nyamara hari uburyo bwo yaraguza bataka bafatika urabona kirakina ariko ku satirizi bikagenda byangaye uje ngira ngo kubona attempt ya Man U byakugura muri no minsi ni nako kandi ekipe ya Chelsea nayo yatangiye mu byukuri yihagaze ku mukino wakinaga mu ekipe ya West Ham hari masani mugoro wa rwose ku isa saa 11 n'igice ku munsi wejo hanyuma rero mu byukuri Chelsea yihagararaho gusa ibanzwa kwinjizwa igitego bakishura mu minota mike ubona ko ari abana bafite umwuka gusa ariko ku burangare bwa defense ekipe ya Chelsea baje kwirya igitego cya kabiri hanyuma ndetse mu gice cya kabiri ku minota 60 ekipe ya West Ham ibona umutuku bakomeza gukina badefanda abitwa
mu byukuri ba nava ko uyu musore wabatsindi igitego cy'akabe ni Moyize ni wa mu mwataka w'igisore w'ikibaraga oya ni Kaisedo no yahubwo yakoze amakosa menshi cyane wacye ahagiriyemo aho yagiriyemo niwe watukoze amakosa menshi cyane kuko yaje no gukora penalite yaje gutanga penalite so biza gutuma rero ikipe ya Chelsea yiza itsindwa iritsindwa ibitego bitatu mu byukuri itsindwa na West Ham ituzuye ariko navuga ko mu byukuri ubitwa uyo ni Paeta ngo ninde ni uyu musore Lucas Paqueta yari yabazonze president kabo hari uyu yameze nabi ubona ko bitwa abantu bari yabateje yari maze giye muriho icyako no mupeta ariko ngirango nubundi biganiro byacyageze kure sinzi ko bezagende no transfer ya Manchester City yigeze gushaka kumusenyesha mu minsi yashize ariko biza kurangira bidaciyemo uyu Lucas Paqueta wavuga ko ari umwe mu mediateur bari mu Premier League bagiye kuzigaragaza no gutanga kazi gakomeye cyane mu byukuri hanyuma kandi wabonye ko uno munsi Arsenal irakina irakina na Crystal Palace ni London derby ni match igomba kuba nayo mugomba kwitega uko buriya amakipe hari Londres I Crystal Palace ni mwe mu makipe akunda kwitendeka kuri Arsenal hanyuma muri transfer ho gato nuko ya ekipe yo mu Barabu n'ubundi yo muri Saudi Arabia tayari iracyakomeze kugenda isinyisha abasore bagiye batandukanye utahiwe n'uwitwa ngo ni nuwitwa Otavio uyu Otavio akaba yasanzwe akina ekipe n'umumediateur ekipe ya FC Porto maginga biravuga ko yamaze kuba arangizanya na Arnasir yakizigeza Cristiano Ronaldo kuri miliyoni 60 zipaundi ndetse nuwitwa Aymeric Laporte wa defender wa defenseur wa Manchester City nabo biravuga ko rwose ari muri final agreement kuba yakerekeza muri Arnasir ashaka kuzaje kina Champions League wabonye ko birwuhurahurwa ariko yuko bashobora kuzarekrita ama ekipe yahari ya muri Saudi Arabia nyuma yuko agiye abakinyi bakomeye bamazina aba Karim Benzema ba Ngolo Kanté ba Cristiano Ronaldo abitwa ba Firmino ba Mohamed Salah ba Riyad Mahrez ni benshi cyane ba Kalidou Koulibaly baravuga bati nyamara turamuse dutumiye no ekipe ikageza nk'umutumirwa zize ekipe zo muri Saudi Arabia zikaza nk'abatumirwa twarushaho gucuruza ngirango iyi fa Champions League buriya ba bose ya bayo nakine ba targetinga ni kitwa business ku mupira w'urayi niyo ibijya mbere bive bitankwe nano muri mu Rwanda iwacu ubona ku mupira bikiri cyo bita kwishimisha cyangwa se amatelisme hariyaho bari mu cyo bita meaning of business ya nguko ngayo rero kadushimire cyane abadukurikiye mwakoze kubana natwe imana barinde kandi bane namwe ciao.